vert pomme rikaba rigizwe n'amabara agera kuri abiri ari icyatsi ndetse n'umuhondo. Kubasoza aho muherereye hose, uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe irangi bita vert pomme rikaba rigizwe n'amabara agera kuri abiri ari icyatsi ndetse n'umuhondo. Tutangire turebere hamwe uko rivangwa. Tukaba tugiye kureba irangi rya vert pomme ariko ritijimye ahubwo ryerurutse. Mukurikire video twige turebe. Urabona ko hano bashyiramo umuhondo mwinshi, iyo ushaka iyerurutse ushyiramo umuhondo mwinshi, then nyuma ugashyiramo icyatsi gice cyane, kiba gice cyane kuruta umuhondo. Aho ngaho harimo icyatsi cyinshi ariko nacyo si cyane, agiye kongeramo umuhondo ukeruruke cyane, then nyuma turongera turebere hamwe none ikijimye cyane. Ubwo ikijimye cyane birasaba ko twongeramo icyatsi cyinshi. Ahangaha turabona ko noneho ayo ari vert pomme yerurutse cyane, itandukanye n'iyo twarebaga mbere. Iya mbere yo ibirimo hagati no hagati. Tugiye kubereka noneho iyijimye cyane. Iyijimye cyane birasaba ko twongeramo noneho icyatsi. Icyatsi cyinshi gitandukanye n'icyo twashyizemo kare. Hano turabona ko iyo vert pomme no ni imeze nk'icyatsi ariko icyatsi nyine kitari icyatsi nyacyo cya original. Bisaba gushyiramo icyatsi kikiganza noneho kuruta umuhondo, kuko icyatsi kiba kiganza kuruta umuhondo, niko bigenda iba vert pomme yijimye cyane. Ubwo turebe hamwe amoko agera muri atatu ya vert pomme, tuzagenda tubagezaho mu bindi biganiro andi mabara agiye atandukanye. Murakoze, gusa mukomeze kwibuka gukora subscribe, share na like. Turabashimiye kuba murebye ino video. Yewe. Yeah,